Wale hano turi kumwe na Khalfan, umeze gute bro? Meze fresh emi. Eh, waze kureba se ari wacu muzika festival. Yeah, nsanze ari wa Maroni. Eh, cyo yibonye gute? Ndacyari kuyireba ariko ndi kubona bimeze neza. Avuye mu Marina. Mu Kinyarwanda urebeye inyuma. Ni sawa? Okay. Barya umuraperi nakubwira ngo ikintu ni sawa kibari sawa. Ni wacu muzika nubwa mbere ibaye. How is it bro? Everything's fine. Kandi nabona ibintu byose bimeze neza nkuko mbivuze mu cyongereza. Nukuri kw'Imana nabona ibintu byose bimeze neza. Kuba bataraguhamaganye ngo gukoremo izina nka Khalfan. Nago tekereza ko ari ukuri pfobya cyarutari kugwa kazi. Oya. Jewe narwaye mu mogo, bambaga mu mogo. Irushanwa ryabaye barambaze mu mogo. Simbizi wenda ishobora kuba ari cyo kintu mfite ndi kugenderaho ariko biragoye yuko izina Khalfan wabonye muri gumagoma wari kurigirengagiza muri wacu muzika festival even live natangaga na stage nakoraga yeah warakizungu meze neza meze neza wari warwa iki mu mogo akabyimba akabyimba abandi bahanzi bajye batumira wajye ukurikira show uko zagiye zimera mu ntara zose abonye meze bite ya aba bahanzi bakoze neza aba bose batumiye hano bakoze neza ariko nyo umuntu na mini ya wa mbere bulldog kabisa nene magara ahubwo nagari inshuti yanjye magara ni grand frere wanjye magara ya Khalfan wari umaze igihe utaririmba byinshi birashoboka yuko ari ukubera ibyo byo kubagwa ni iki ubu ngubu warakize umuziki uraza kongera gushyira hanze myinshi ariko nubundi ndi gukira indirimbo hanze ruravuna urukundo ruravuna kandi n'umuntu wese wakwirengagiza ko urukundo ruvuna yaba afite ikibazo yaba afite ikibazo erwe uriya muvandimwe ko ari kugenda se araje reka tube tumwimukiye nari muhamagaye agiye kuri telefone ako ngo twakinanye mu runana mu mitata ryari kire kumuhamagaye byaba byiza hari ryari ukinamo mutume uyu muvandimwe arakubwira oyo nguye ari kuri telefone reka ve kuri telefone uzanire at erutu gatoye reka nawaze ariko hagata anyway grand frere niwe no muvandimwe nganye mukuru niri gukoresha muri gym muri grand legacy ari gukoresha gym muri grand legacy kiss fm okay nabara bakoresha okay bijanye no kwa mwarakinanye mu runana ahubwo ibintu bikomeza bigenda bihurira twinshi cyane twinshi twaratambutse kuri bitangaza radio byaratambutse cyane araza nawe arakubwira wakinaga witwa gute bamwitaga Pascal reka tumubaze aritabye karame ngo Khalfan mwakinanye mu runana oya ntabwo rwari runana passe yari ndi drama ya Dotville yari iri gucaho iyo abajeni nataretaga umukobwa yakundaga witwaga ntabwo mbyibuka gusa nitwaga Jacques na Rose urabyumva oya w'imizina riri Jacques witwaga Jacques ariko muri teatro wakinaga witwa Pascal umurara wanjye kabisa ya ariko byari sawa ino nibwo namumenye ya uyu mutipe akina teatre neza byatari oya yari umuraperi n'icyo gihe yazaga avuye ku ishuri yambaye uniform kabisa ndabyibuka n'amakaye abiri yanditsemo igice apa reka ngufatirane ndabona wambaye umupira wa Nation mufitemo abahanzi nka Syntex umaze kuririmba hano performance ya Syntex wayibonye gute yari sawa cyane nukuri tujye tuvugisha ukuri yari sawa cyane ya Syntex n'umuvandimwe yatangiye umuziki kera kera byatari icyo ushatse kumufasha ubu ngubu ntago ndi kumufasha ubu Syntex ntago ndi kumufasha ubu Syntex yo arambwiye ngo ko turi abavandimwe nkaba ntangiye kugufasha ubu ngubu nkamubwiye ngo natangiye kugufasha ryari ariko indirimbo twarazandikanaga sometimes mubwira indirimbo ya mbere twakoreye kwa Sebs mu bihumbi bibiri na cumi ya hanyuma Syntex iyo wumvaga twari turi urayizi iyo ndirimbo nitwe ba future superstar afite indirimbo yakoze mu mwaka w'ibihumbi bibiri
nicenda tui shooting abiri nacumi baza nuza uno mu uri amu tipe wagiye ku shootinga Mariva yeah abasore semo kusika Yesu isemo gukomezanya nanje iyugeze kucapu hitamo gusigara cyangwa suga komeza iyi ndirimbo Mariva afite video yayo narasoka kwanze kwifata ku cyo giye syntax ko yarameze yaratarabyibo bisa na clip twashaka ariko urumva mwebwe mu mumenye ubu akabe nabwo muri kumenya no naba mufasha but I've been in this guy's life kuva twavuka man yeah muye no muntu witwaye mable arangangwa I like how uri amungu yitwara kuri stage inagize syntax staging nk'iyi ngiyi naga ari nyinshi wahuye nazo mbere kwitwara kuri ubikunye Nuko mfite ikipe mfite asa mfite nabandi bameze nkawe no kuvuga ngo art ibintu tubyitaho tubiha gakiro ya niyo mpamvu ubona dukomeza kuba duhindura no muri performance niba warabonye performance yange ya cyagihe yagucika bihinduka kandi niyo ubutaha ikazaba idasa nk'ingi iyo dutegure ya jazz junction bro niba nzaza ni nka kuri stage niba tuzayikamera kuri stage nago navyibuka reka tuzigarane syntax kwanza bro how is it I'm good. Yeah. Umuziki bimeze neza. Yeah, umuziki bimeze neza. Ndirimo cyarayifite mu minsi ishize warayiduhaye. Ariko noneho reka twigarukire ku yisho. Iwacu muzika festival stage imwe na Diamond. Man, I feel good. Uzi kuririmbana n'umuhanzi uri mu ifoto wifuza kuzageramo. Ni ibintu binezeza kuririmbira ku rubyiniro rumwe. Ni ibintu bikwereka ko uri mu nzira ya nyayo. Kuko ari ahantu muhurira ni kuko mu cyongereza baravuga ngo if you rub shoulders the one you rub shoulders with you're like that person so niba Diamond aje kuririmbira hangana nanjye nkabamageze no kuvuga ngo nanjye nagera aho yageze cyangwa se nkanarenza kubera imana so syntax wakoze cyane murakoze nawe Emmy